Ishyamba ndebe ko uyu munsi ndabona ubwatsi, ariko cya gihamba ntibukibashira. Ariko se ni gute naba nshobora gukora ku ikintu kingana gutya, kari akantu kabiri gitashye nk'agatinya kuko ndi umuntu w'umugabo? Kagere ariko ndebe njye kwahira, ndebe ukuntu bimeze. Ariko uyu munsi ndahangana nako tu, karabeshya, ndahangana nako, ndaza kugafata nkanwigiriza. Reka tugende. Mama, wagize ngo urase sinshonje. Ubundi uru ruhembo rwo ruraza ryari? Papa, njye mba nanumiwe pe. Kiriya gikobwa cyawe kijya kizindukana ibiryo, ngenda nashonje. Ariko ntabwo usika babanje gukora amasuku wa mwana. Gukora si biki? Rwose ubwo aricyo ntikigiriye mu basore, ubu kiraroza na ryari? Cyema. Nta n'ibyo cyazana. Ariko ni mama ubitera. Ni mama ubitera, papa. Ubundi niwe ucyoshya, kiriya ni icyayi. Ariko naragowe. Ngenda Kibaye shonje. cyase. Ngenda shonje gusa, mujye munsiga ngiye mbiteke. Mwana wanjye, ko nzi Mwakoze. ko waraye uriye. Mwakoze. Yego. Ukozwe mu nda n'imishogo, mukomeze mukora. Dukora si biki? Ngwino ukoremo. Mukomeze mukora. Ugiye se mani? Ngiye guhura na chéri wanjye wa ngiye ko nambaye neza umunsi, siko ndamucyura nambaye neza wa, siko twapanze hano ari hehe? Kamutegereza hano kabisa, reka nze mutegereze sange ndi no kugorora karuvate yanjye. Zamujya. Chéri wanjye siko nta telefone mfite, kandi ko namubwiye ko turahurira hano, ubu ngubu ari hehe koko? Kagize vuba kakaza kakagira ibyo kugira kakwigendera. Chéri, ni hano nakubwiraga. Mana yanjye, mbega umuhungu w'ingegera, ngo nzamukura se, nzamukuraho iki we? Ubona nta n'ikintu yifite. Chéri. Hano. Yanjye. Shanga bike shanga. Abashaka kubasamba. Ko wifunze ko neza ubu kabisa. Nyine wifunze. Uri kureba ko izuba ryavuye, ko umuntu agomba kwambara agakabutura ni ntubona. Nta kibazo, tugenda. Abashaka kubasamba. Ubu agira vuba cya gihamba cy'igihugu, ubu koko wabona kinaje none ntariyahira ubwatsi bw'inka, ubu iri kurara ahantu habi kubera kiriya gihamba sha. Ariko sha meya cyaje mwa, ndaje kibagira ibisiga, ndakwereka sha. Ariko nabimenye nase nk'uriya nk'ubu wakerewe kujya mu nama, yiruka ajyaye koko. Abagabo b'imbwa baragwira pe. Muri kwiruka muta mubaye, turapfuye, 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 nta muntu w'umugabo. Papa, nawe waje papa. Ubundi mwese ko murimo musakuza, mubaye iki? Reka turapfuye. Mwishwe n'ibiki? Ni iki se? Abantu bakuru mwamwe mwitwara nk'abantu se, mubaye iki? Nese bano baje biruka. Bande baje biruka? Abonye ababiruka. Ngo nanjye mbonye runo rugabo. Mugabanye urusaku, niko muzabigenza. Mbonye ababiruka. Nanjye mba ndirutse. Nanjye mbonye runo rugabo rwirukanka, nanjye ndirukanka. Uretse kugenda. Niba ari maguji we. Wirukanswe n'iki wowe? Wirukanswe n'iki udukuye? Niba ari maguji, ubwo ni icyuga, abantu bangana gutya mutinya icyuga?